Damugrasi hano trupa. Turashimira data mu ijuru muri uyu mugoroba twemereye kumusingiza turimo dushyira hejuru izina rye twiteguriye kandi kwakira ijambo rye. Turatashya misioneri Miguel Bemdaz Marine icyami manika mu mugisha cyane kandi irusheho kumukoresha muri uyu mugoroba kubw'ineza y'itorero ndetse n'abaministre bose na bene data bandi bose aho bateranye muri uyu mugoroba n'abandi bateraniye mu ngo zabo. Icyami migisha ya data mu ijuru namwe ikabageraho kandi Imana ibahe umugisha ibateze imbere mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'ibintu bifatika mu buryo bw'umubiri. Reka muri uyu mwanya duhere ko dukomezanye na misioneri mpuzamahanga Miguel Bermudez Marin. Ni byiza turashimira Imana kubera aya mahirwe amahirwe adasanzwe twagize yo kuba duteraniye hamwe mu izina ry'umwami wacu. Uyu ni umugisha ukomeye cyane buri gihe kuba duteranira hamwe mu izina rye kubera yuko isezerano rye yatanze nuko aho babiri cyangwa batatu ngo babiri cyangwa se barenga aho bazaba bateraniye mu izina ryanjye nanjye nzaba ndi aho hagati yabo. Rero iryo ni isezerano ryiza cyane kubera yuko tuzi yuko we asohoza isezerano rye. Rero ari hano hagati yacu. Rero niba umwami ari hano hagati yacu by'ukuri buri kintu cyose cyaba kuko tuzi yuko niba we ari hano by'ukuri yasubiza yaha umugisha buri wese uri hagati muri twe. Rero turashimira Imana kubw'aya mahirwe turonkewe yo kuba duteraniye hamwe hamwe na bene data nk'uko mwene data Joseph Benyamini Perez yabivugaga kimwe n'abandi bene data bateraniye mu ngo zabo barimo bakurikirana iri tumanaho namwe Imana ibahe umugisha mu buryo bukomeye. Rero aho duteraniye anga muri Pedregoso muri kano gace turimo turifuza kohereza intashyo z'umwihariko kuri mwene data Joseph Benyamini Perez. Twebwe turifuza ko amenya yuko buri gihe tuba turimo tumusengera kandi ko twunze ubumwe nawe muri uyu murimo Imana yamushinze buno bukozi Imana yashyize muri we kugira ngo abari udufasha afashe ishyanga ry'Imana mu bintu byose kandi no muri uyu murimo nawo afite wo kuzuza riri ahema uriya murimo tuzi ko byavuzwe n'ijambo ry'umuhanuzi ko hariya ariho hazabera umusozo wa gahunda y'Imana ikomeye. Rero Joseph Benyamini Perez amenya yuko dufatikanyije nawe twunze ubumwe nawe tumusengera kandi tumutera inkunga mu murimo wose arimo akora. Nimwicare mwicare bene data ntago ndibuze gutwara umwanya munini kubera yuko utwakirira ubutumwa izo nshingano zahawe mwene data Joseph Benyamini Perez. Rero icyo nkora ngiyewe buri gihe ni ukubibutsa mbibutsa ibyavuzwe na mwene data William mutega amatwi neza iriya mirongo yose agiye kudusomera irebana n'ubutumwa kubera yuko
iriya mirongo yose nayo ni umugabane w'ubutumwa. Rero twebwe dufite izo nshingano twategetswe na marayika w'umwami, kandi byukuri turabikiranukira tukabyubaha, kubera yuko tuzi yuko ibyo byanditswe byose adusomera nabyo ni umugabane w'ubutumwa tugiye kumva muri uyu mwanya. Rero ndifuza gushimira Imana kubw'inkunga zose abapastori barimo bagenda batanga kubw'ineza hema rinini Grand Carpa Cathedral. Ejo hatambutse twagize ibiterane bitatu mu materaniro atatu atandukanye yari yahitwa muri Chipansingo. Mbere na mbere twabaye mu iteraniro hari hakiri kare, twari kumwe na mwata Rafael Urieta hamwe n'iteraniro rye. Byukuri icyo giterane cyabereye hariya byari byiza cyane, twarimo twumva ubutumwa bwa mwene data William. Nyuma yaho hagati mu munsi ndetse gukomeza nk'isasaba n'igice cyangwa se zirenga, twari kumwe na mwene data Rafael Figueroa, naho byabaye ibintu byiza cyane. Naho turaho ngaho twumvise ubutumwa bwa mwene data William. Cyukuri nabonye ibintu byiza cyane kuko mwene data Figueroa yatweretse itsinda ry'abantu rya bene data bashya bakiri umwami vuba rwose, bo bakomoka mu ishyanga ryaho bugufi baje batambuka imbere. By'ukuri ntago bari batuzi, ni ubwa mbere twari duhuye nabo, ariko bo bamaze kwakira ubutumwa kandi bazi izina ry'iteka ry'Imana, barimo barifatikanya n'ihema baritera inkunga. By'ukuri mwiyumvire namwe uburyo birimo bituzanira umunezero mu kubamenya, ndetse bo batambutse imbere kugira ngo nk'iryo tsinda ryose ry'abantu bakiriye ijambo ry'Imana vuba, abo bamaze kwakira kandi marayika w'umwami mu kuza kwe kwa kabiri. By'ukuri njyewe byambereye igitangaza kubasha kubasengera. Bari banezerewe cyane, bari bishimye ko Imana yabahaye ayo mahirwe nabo. Ryari itsinda rigizwe nk'abantu 25 bari aho. Nibyo Gerson, bari nk'abangahe mubare? 20. Bari bene data rwose na bashiki bacu bagera kuri 20. Ni abantu rwose bo mu cyaro baciye bugufi boroheje. Byari byiza cyane. Nuko nyuma yaho ngaho ku mugoroba, hagana mu mugoroba, twagiye kubana na mwene data Yakobo Uriestegi nahitwa muri Chirpansingo. Turimo dukoresha umwanya neza. By'ukuri twagize ibyo biterane uko ari bitatu. None uyu munsi dore turanga muri Pedregoso muri riteraniro rishya. By'ukuri nta gihe gitambutse, ubwo twahoze angaha twari twaje mu kwezi kwa mbere, nibwo twari twaje kugira ngo iriteraniro turyegurire umwami. Naho hari abantu benshi bashya bakiriye umwami, icyami Imana ikabaha umugisha. Kandi nk'uko twakomeje gusengera abo bene data bose, icyama Imana ikabakingurira gusobanukirwa, kugira ngo musobanukirwe mu mwuzuro ubwira bw'ikimenyetso cya karindwi, ari bwo bwira ubwo kuza kwa kabiri kwa Kristo. Rero ubu butumwa tugiye kumva, birashoboka ndetse n'imirongo tugiye gusomerwa na mwene data Reverend Joseph Benyamini Perez, ibi byanditswe byose bigiye kudufasha kugira ngo turusheho kumenya ububwira bukomeye cyane tugiye kubwirwa na mwene data William, aho agiye kuba arimo atubwira kubirebana n'umusozi wo guhindurirwaho wa none wagizwe mushya muri kino gihe. Rero ibintu byose byabaye ku mwami wacu Yesu Kristo, byinshi muri ibyo byose
ni byagaragazaga byari ishusho n'urugero bigaragaza ibindi bintu bikomeye cyane bizaba birimo biba muri kino gihe twebwe turi mu bu turi bazima. Niyo mpamvu nababwira nti n'imitima yacu dutega amatwi ijambo tugiye gusomerwa na mwene data, kubera ko rifitanye isano n'ibi ngibi, umusozi wo guhindurirwaho wa none muri kino gihe. Ibi ni ibintu bivugwa ndetse na Bibiliya, aho umwami Yesu yabwiye abigishwa be yuko ababwira agira ati, ndababwira ukuri yuko muri aba bahagaze hano ngo ni bamwe muri abo bigishwa abo yari agiye kuzamukana ngo abajyane. Bamwe muri aba bahagaze hano harimo bamwe batazapfa kugeza ubwo bazabona umwana w'umuntu aziye mu bwami bwe. Bamwe mu bari baraho ngaho nibo yavuzeho. Nuko iminsi itandatu ishize Yesu ajyana na Petero na Yohana, Petero na Yakobo na Yohana mwene se, bajyana mu mpinga y'umusozi muremure bonyine. Aho rero aho hantu niho yahindutse uwundi, nk'uko bivugwa muri Luka 9:29, mu maso he hahindukaho uwundi. Ni uguhinduka mu maso he, babona ari uwundi, kubera yuko aho yarimo abereka kuza kwe kwa kabiri, ndetse abereka gahunda yo kuza kwe kwa kabiri kwimeze. Rero kuza kwa kabiri kwa Kristo n'ubwira ubu komeye cyane bw'Imana, ubwira ubwari bwarahishwe imyaka myinshi ndetse buhishwa ibinyejana byinshi, ariko buhishurwa kubera ko yari yababwiye ko agiye kubereka gahunda yo kuza kwe. Nuko ageza kuri uwo musozi ahinduka uwundi. Nimusoma muri Luka 9:29 ho haravuga ngo mu maso he hahindukaho uwundi. Nuko bahera ko babona Mose ndetse babona na Eliya, bababona bari kumwe n'umwami. Rero iyo niyo gahunda, niyo nzira, nibwo buryo, niyo gahunda yo kuza k'umwami. Ubwo nibwo bwira ubw'ikimenyetso cya karindwi, ubwo nibwo bwira bwari buri ahera hahera cyane, ariho hari Shekina, ubwiza bw'Imana bwarabagiranaga ndetse n'ababakerubi babiri, umwe ari muri buri ruhande. Ubwo rero nibwo bwira ubwo kuza kwa kabiri kwa Kristo. Mwiyumvire namwe ibyo bintu bikomeye cyane by'ikirenga, byiza cyane tweretswe n'umwami wacu abitwerekeraho. Siko bimeze? None se ubwo bwiru ni bwiruki? No kuza k'umwami azanye n'abamarayika be. Ubwo nibwo bwiru bw'ikimenyetso cya karindwi. Kristo Yesu, Kristo Yesu aje mu kuza kwe kwa kabiri agarutse azanye n'ubukozi bwa Mose na Eliya. No kuvuga ngo mu muntu azigaragariza mu muntu, ikimenyetso cya karindwi kizigaragariza mu muntu, kuza kwa kabiri k'umwami. Ibyo byose ubwo bukozi bw'inyabutatu bizigaragariza mu muntu, ariko hari ikintu gikomeye cyane cyarimo cyerekanirwaho ku musozi wo guhindurirwaho. Rero mu gihe tuzabibona byasohoye, tuzabibona nk'ibintu biciye bugufi byoroheje, tuzabibona rwose nk'ibintu biciye bugufi, nk'ibintu byoroheje. Ariko nta gushidikanya, mwitegereze neza mu buryo yabyerekanye, mu buryo bukomeye bugari cyane. Niko kuza k'umwami Yesu Kristo azanye n'ubukozi bwa Mose ndetse azanye n'ubukozi bwa Eliya. Rero ibyo byose ni ukugira ngo habone uko hasohozwa umurimo ujyanye n'iki gihe cy'iherezo. Uko niko byagombaga kumera, rero byagombaga gusohora muri ubwo buryo. Nuko rero twebwe reka dutega amatwi kandi
tube twitonze dusenga umwami tumusaba kugira ngo atwemerere dusobanukirwe neza mu mwuzuro ibyo tugiye gusomerwa na mwene data Yosefu Benyamini Perez ndetse nibyo tugiye kumva mu butumwa tugiye guhabwa na marayika w'umwami Yesu Kristo ndetse n'abantu bashya wenda baba bari hamwe natwe turasaba Imana ko yabakingurira gusobanukirwa kubera yuko turimo turumva tukabona ibintu bikomeye cyane turimo turabona ibyo twabonye nko muri bene data bashya bose bariya abantu benshi bagiye baza ahantu henshi hatandukanye ntago aranga muri Mexique gusa ahubwo birimo biraba ahantu henshi hatandukanye turimo turibonera uburyo ukuboko k'umwami kurimo kurakusanya intore ze zose ndetse hariho n'ikindi kintu kirimo kiraba mu ijuru rya gatandatu bene data benshi barimo barasarurwa bajyanwa mu kirere cya gatandatu mwene data ukundwa Abraham Liberato nawe hariho mushiki wacu umukozi cyane nawe vuba bahangaha nawe yaragiye na mama wa mwene data Vladimiro n'abandi bagore cyane bamaze kugenda nabo byukuri babayeho bakorera Imana byukuri n'abantu twebwe twamenye n'abantu bagiye babaho ubuzima bwabo bakabukoresha mu mwami rero ubuzima bwabo nta yindi ntego yari yushingiye uburetse gukorera umwami turimo turabona n'abapastori nabo barimo bagenda byukuri byagiye bitubera ikintu gifite ikindi kimenyetso bitwereka ndetse ibyo byabaye mu duce dutandukanye muri Peru nkuko mwene data yampamagaye abimbwira mwene data Raimundo yaragiye mu pastori wa hariya vuba cyane hashize rwose nk'iminsi ibiri byukuri byabaye no muri Venezuela mwene data Celine yaragiye n'undi mwene data sinibuka izina rye kimwe n'undi mu pastor umunsi ukurikira nawe yaragiye byukuri turimo turabona uburyo muri paradizo naho hariyo ububyutse bufite umuvuduko ndizere yuko abo bose ari abahamye b'umuzuko ndizere yuko hari ikintu turimo dutegurirwa biri bugufi kandi ihema naryo riri bugufi kuzura nuko rero twese tuzakomeza gukorana urukundo kugira ngo ririya hema ryuzure nta kantu na gato kabuze Imana ishimwe ku bwa William Soto Santiago Imana ishimwe kubwa kuno gushurwa gukomeye cyane naririya yereko ryihema Imana ishimwe ndetse no kubwa Yosefu Benyamini Perez kandi tuzakomeza kumusengera kugira ngo vuba bidatinze abashe kuzuza ririya hema rini Grand Carpa Cathedral twebwe rero reka muri uyu mwanya duhere ko dusigarane dukomezanye namwe neza tushimwa kandi inshuti yacu Revera Yosefu Benyamini Perez kugira ngo abariwe utwakirira utugezaho uburya butumwa bwa marayika w'umwami Yesu Kristo William Soto Santiago para esta tarde de hoy viernes muri mugoroba kwa gatanu itariki 10 z'ukwa 7 mu mwaka wa 2022 isomo dufite niri umusozi wihindurirwaho wa none gabwirijwe ku itariki 22 z'ukwa 2 muri 1999 ubwirizwa hitwa La Paz Bolivia icyanditswe cyakoreshejwe ni muri Matayo 17 umurongo wa 1 kugeza kwa 9 aho niho hagaragara humvikana ibyabereye ku musozi uhindurirwaho Revera William Branham atubwira mu gitabo cy'imirongo y'ubutumwa bwe butandukanye ni igitabo cy'imirongo myinshi itandukanye yabwirijwe na mwene data Revera William Branham ku rupapuro rwa 41 umurongo wa 332 aho niho atubwira ati rero dore azanye n'ibicu none saje ate azanye n'ibicu ibyo ni ibicu bwoko ki ni ibicu by'ubwiza ntago ari bino bicu bisanzwe by'imiyaga y'ibihuhusi ndetse n'ibicu by'imvura ahubwo ni igicu cy'ubwiza niwitegereza icyo gicu kimukikije ni nka cyakindi Petero yabonye muri rya yereko ryo ku musozi w'ihindurirwaho igicu kiramubakingiriza imyambaro ye irarabagirana neza azengurukwa n'igicu
imbaraga z'Imana. Y también este mismo libro de Ndetse no mu gitabo cy'imirongo n'ubundi ku rupapuro rwa gatatu A ku murongo wa 25 avuga ati rero Imana byibuze yarabitangiye uko myibwira mu buryo buce bugufi Imana yatangiye guha adoption umwana we yaramuhamagaye amushyira ku ruhande amushyira mu mwanya runaka arimo aramuha ubukozi runaka akamusigira iyo ntego kugira ngo hanyuma abone uko amutuma muhanga maso igihe azatangira igihe azabikora ibyo byose yamuhaye bizasohora. Ndetse no mu butumwa bwitwa igitondo cy'ubwiza cy'umuzuko ni ubutumwa twashyize mu gitabo cyitwa umurimo w'ikimenyetso cya karindwi igitabo cya mbere. Aho niho mwene data William atubwira yabibwirije ku itariki enye z'ukwa kane muri 1999 hano kayeye aravuga ati mbere ya adoption mbere yo guhindurwa k'umwana wese ugomba kuba adopte agomba kubanza agakora mu mirimo yose ya se agakora mu mirimo y'uwo ngo uzamuhindura. Nuba ngo nta muntu waza muri ako kanya ngo avuge ngo ndashaka guhindurwa ndashaka kuba adopte ati ndashaka kuba adopte ndashaka guhindurwa ngo ibyo birahagije. Oya, uwagomba kuba yarabanje kwizera agakora mu murimo w'uwo ngo uzamuha adoption uzamuhindura. Niko byagendekeye Yesu mbere y'uko ahindurirwa ku musozi w'uhindurwaho yabanje gukora mu murimo wa data imyaka itatu arimo asoza umurimo nyuma yaho abona guhindurwa ahabwa ubasha nk'ubwa data. Ndetse na nyuma yo guhindurwa nyuma yo kuba adopte ubukozi bwe yabusoresheje igitambo cye cyo kumusaraba i Karuvari. Rero ntabwo yashoboraga gukora umurimo w'ubucunguzi ataraba adopte, nta nubwo yashoboraga kuba adopte adakoze umurimo ubanziriza kuba adoption n'umurimo ubanziriza guhindurwa. Rero natwe twisanze muri icyo gihembwe cyo gukora mbere yo kuba adopte dukora mu murimo wa Kristo ari we uzaduhindura akadubasha nk'ubwe. Rero uwo murimo ubanziriza guhindurwa ngiye maze igihe kirekire nk'ukoramo namwe kandi nuko. Rero turi mu gisekuru cya adoption igisekuru cy'ubere kubeza imfuruka ndetse turi muri dispensation yo guhindurwa ya adoption ariyo dispensation y'ubwami kuri uyu munsi wa nyuma. Iki ni ikinyagihumbi cya karindwi. Iki kinyagihumbi nibwo hagiye guhindurwa hagabwa ubasha nk'ubwa data abana bahungu n'abakobwa b'Imana bose bakaba adopte ndetse n'umuzuko w'abafiri muri Kristo ku munsi wa nyuma bazaza uko bari mu mibiri y'iteka ryose. Rero iyo niyo adoption mu kinyagihumbi cya karindwi no guhindurwa kwacu ariyo adoption yacu. Ndetse nanone ubutumwa bwitwa ijambo ry'ubuhanuzi rirushaho gukomera riratubwira ni mu gitabo twashyize mu mirongo y'ihema igitabo cya kabiri byabwirijwe ku itariki 31 z'ukwa gatanu 2013 kari Colombi aravuga ati nk'uko abayahudi bazaniye ubutumwa bwiza abanyamahanga ni nako n'abanyamahanga ubutumwa bazabusubiza mu bayahudi. None se hazakurikiraho iki? Aha ndimo ndasoma ibyavuzwe na Branham nuko hanyuma izamurwa rizahera kuri be. None se ni gute abanyamahanga bazajyanira ubutumwa bwiza abayahudi? Ni mu bukozi bwa Mose na Eliya kandi ubwo bukozi nibwo bukozi umwuka wera akoresha. Nuko rero umwuka wera agomba kuzaba ari mu banyamahanga kugira ngo abone uko ava mu banyamahanga agana mu bayahudi abajyaniye ubutumwa kandi umwuka wera niwe ugira ubwo bukozi ndetse akabusohoza. Ni nko kuri wa musozi wo guhindurwaho babonye Yesu yahawe ubwiza yahindutse ubundi yahinduwe. Nyuma yaho babona Mose na Eliya umwe ari muri buri ruhande rwe. Nyuma yaho Mose na Eliya barabura ntibongera kubabona basigarana Yesu gusa. Reverend William Branham atubwira yuko iryo ari iyerekwa ryo kuza k'umwami. Iyo niyo gahunda yo kuza kwe. Mbere bazabona Eliya ni nka ko abivuga. Nyuma yaho babone Mose. None se bo babonye iki? Babonye Mose na Eliya cyangwa se babonye Eliya na Mose? Mbere na mbere ariko bari babanje kubona Yesu wenyine arimo ahabwa ubwiza arimo ahindurwa yahinduye hawe kudapfa. Uko niko kuba adopte guhindurwa no guhabwa ubasha nk'ubwa data maze mu ruhande rwa
kwa Yesu bahabona Mose neri yabavugana nawe kubirebana no kujya kwa Yesu i Yerusalemu agiye kwasoreza umurimo w'ubucunguzi ku musaraba wa Kalvari. Nuko nyuma yaho Mose neri yabarabura ntibongera kubabona basigarana babona gusa Yesu. Ubwo nibwo bwira ubw'ikimenyetso cya karindwi. Ese nibandi bashaka kumenya ubwira ubw'ikimenyetso cya karindwi, dore aho ngaho niho hahishe kwizera kuduhesha guhindurwa no kuzamurwa. Nuko rero mutegereze gatoya kubera ko gukurura kwa gatatu. Muri uko gukurura kwa gatatu nibwo hazahishurwa ubwira ubw'ikimenyetso cya karindwi, kandi ibyo byose bifitanye isano no kuzura gusohozwa kw'iyerekwa ry'ihema rinini Grand Carpa Catedral. Ndetse no muri kino gitabo cya gatatu mu gitabo twasohoye kirebana n'ihema, ni ubutumwa bwitwa impumuro nziza y'umwenegihugu ukomoka mu ijuru bwabwirijwe ku itariki 11 z'ukwa karindwi 2015 yitwa Fevivar Valencia muri Venezuela, ubwirizwa na Dr. William Soto Santiago. Nka kwa kundi umwuka w'Imana wayoboye Kristo kugira ngo azamuke umusozi mu mpinga ajyanye na Petero, Yakobo na Yohana, byari kugira ngo abereke iyerekwa riribana no kuza kwa kabiri kwa Kristo. Agezeyo ahinduka uwundi ari mu maso yabo, mu maso ye harabagirana nk'izuba, imisatsi ye yererana neza mu bwoya bw'intama, amaso ye nk'uko bigaragara mu byeshuwe amera nk'ibirimo by'umuriro n'ibindi n'ibindi. Aho mu byeshuwe naho havuga uko bizamera mu kuza kwa kabiri kwa Kristo mu guhindurwa kwe muri adopsiyo ye. Aha muhatega amatwi, ku musozi w'ihindurirwaho hagaragaye Mose na Eliya. Ibyo rero bifitanye isano, adopsiyo y'abana b'Imana bo ku munsi w'imperuka ifitanye isano n'ubukozi bwa Mose na Eliya. Ni ukuvuga ngo ni ibintu Imana izashyira mu mwanya wabyo mbere y'igihe kugira ngo habeho adopsiyo y'abana b'abahungu n'abakobwa b'Imana, kugira ngo bahabwe kwizera kubahesha guhindurwa no kuzamurwa bagere na Kristo mu birori by'uko umwana w'intama. Niyo mpamvu rero ari ingirakamaro ko tuba twiteguye adopsiyo, guhindurwa kwacu kuzaza mu kwigaragaza ko gukurura kwa gatatu kwavuzwe na Reverend William Branham, ariko bibere mu gisekuru cyo rikomeza imfuruka. Aho niho bizabera, kandi bibere mu ihema rinini Grand Carpa Catedral nk'uko Reverend William Branham yabibonye. Igimana yabimweretse iyerekwa ry'ihema rinini Grand Carpa Catedral, yabonye wa mumarayika wamuherekezaga, yaramuherekezaga ndetse akanamuvugisha. Niwe wamweretse ka kumba gatoya aharimo hasengerwa abarwayi bagasohoka bakize. Ntabwo yabisobanukiwe. Mareka arambwira ati ntabwo birabyo bizaba ari ibintu bibera mu ruhame nk'uko wari ubimenyereye, uvuga ngo nk'uko we yabikoraga mu ruhame. Arabwirwa ati ntabwo bizaba bimeze gutyo, ntabwo ari ibyo. Byanditswe biravuga ngo wehoho nusenga data uzinje mu cyumba cyawe wiherereye. Icyo kizaba ari icyumba kibanga, rero winjire mu cyumba cyawe wiherereye usenge data. Data ukubona wiherereye azakugororera mu ruhame. Mwumvise se uburyo ibyanditswe birimo bigenda bihuza neza kugira ngo wasozwe ibyasezeranijwe muri kino gihe cy'ikerezo? Segunda de Pedro capítulo 1 verso 16. Petro akabiri igice cy'ambere murongo wa 16 na 18 haravuga ati: Rero ntago twabamenyesheje imbaraga zo kuza k'Umwami Yesu Kristo dushingiye ku mihango, ahubwo uwo twiboneye n'amaso yacu tukabona ubutware bwe igihe Data yamuhaye icyubahiro n'ubwiza. Yahawe ubwiza bukomeye, humvikana ijwi rivuga riti uyu ni umwana wanjye ukundwa kandi nkamwishimira. Rero twebwe iryo jwi twara ryiyumviye rituruka mu ijuru igihe twari turi kumwe nawe kuri wa musozi wera.
Reka muri uyu mwanya duhere ko twese duhagurutse dukomezanye namwe ni data ushimwe inshuti yacu Dr. William Soto Santiago.